Nsanzwe ninjira, ari nde unyinjije? Ninde ugukinguriye hariya? Usanzwe nkingurira. Okay, subira hanze, ntabwo tubyemerewe none uyu mwanya. Narabikubwiye cya gihe wanze kuba umugore kwawe, nafashe umwanzuro w'umuntu w'umugabo. Kennedy, nizere ko wafashe umwanzuro uwufashe. Narawufashe. Ko utazigera wicuza. N'ikimenyetso dore ngiki, wakibonye. Sawa, urakoze. Chérie. Nanone. Ushaka ikimenyetso none aya ngaha ko ari ukuri? Ah, ko unyizeye nanjye? Buri kimwe cyose ku bwawe. Thank you, chérie. Urakoze cyane, nizere ko noneho unyizeye bihagije. Noneho ndatuje. Umwanya wose usigaye yose ni uwawe. Cyane. Nuwica urupfu rubi Ntabwo uzimenye. nabikora kuko ibi mbibonye mbibabaye. Merci. Nari ngukeneye cyane. Wewe kamwe. Rwose reka nkubwire rero, njyewe maze kubona ibintu byanyu ntabyo nzi. Ari wowe, ari Alice, ari Tafu, nayo bagakino murimo. Amafaranga murarangije murayajyanye, none utangiye kunza hejuru uza kuyambaza. Icyakoze muri iyi minsi, cyangwa n'Imana ikimfashije, nyeretse kumenya inshuti mfite muri iyi minsi. Gusa icyo mbona cyo sha, nta nshuti mfite. Gusa ubeho, bye, tuzabonana ubutaha. Mbega Kennedy! Ni kuri Kennedy ari umupagani, ariko nanjye ndaje mfate umwanzuro. Alice, ari nanjye ndi guhamagara Alice, wagira ngo aracyabaha Gome Gomeze. Ndamubwira karibu Bateta, baje Bateta. Mbese ko wambaye neza, mbona wifuza? Nari ahantu. Uvuye se? Mvuyeyo. Nzi ko Bateta bataraza. Bateta ntibaraza. Ko batinze? Simbizi. Harya saa 10 zageze? Zirabura. Ntabwo baratinda. Nose uri kwitegura ubukwe bwa Darike? Sha Liza, njye ndi kubona bingoye, nabuze uko nabifata. Ibiki? None se Darike azakora ubukwe Liza adahari? Alice rega nta kibazo cya Alice, ntawamwirukanye nabishaka. Ungeni ifite ibibazo birenze Alice. Ufite ibibazo? Ni ibibazo bwoko ki? Ntawamwirukanye. Ariko se hari ikintu nari ndi kwibaza. Iki giki? Ese ubukwe bwa Darike buzakorerwa he? Buzaberamo hano. Buzaberamo hano? Buzabera aha ngaha. Ntanjye azakoreye iwabo. Iwabo bamwemereye ko yabukorera hano, bitewe iwabo ntabwo urabizi, ni ukubanza kwambuka amazi. Njye nabonaga nubwo haba ari kure da, nubwo haba ari kure. Kandi iwabo barabimwemereye ko bwaberamo hano. Ariko Rero nta kibazo cyo kumufasha ukabera aha ngaha, iwabo barabyemeye, nta kibazo. Okay, ariko bya bindi by'ibitahanwa, ibindi ibyo byo bizareba iwabo, ndabizi. Uyu muzigo ntabwo wawishyiraho ngo ugiye gushya umutwe ngo hari ibyo ugiye. Ahubwo se ntabwo twabishoje, twarabishoje, twarabimuguriye. Ni mwe mwabimuguriye? Twafatanyije iwabo nyine, uzi ko iwabo urahazi, ntuhazi? Ndahazi. Ibyabonetse nibyo bazanye, ntabwo rero twari gutuma si wabo bababwira ngo bagende bagure, wenda bagure varize y'100,000 bayigura. Rwose utamureka nyine, ariko wamuguriye bya make make nyine, ntubizi se waba uri mu cyaro? Ubwo se ari we wagura ibintu nyine bidasobanutse? Twamuguriye nyine ibishoboka kandi bisobanutse byiza. Ariko njye ndabona na Dariki atari umwana mwiza cyane ku buryo wari kwirirwa ushyashyana ngo ugiye kureshaka ibirenze ibihenze. Sha, nta kibazo cya Darike. Niko ubona? Mwese mbakunda kimwe. Nyamara muri bariya bose ni njye witonda. Mbona mwese mwitonda. Ko kadubi zino saha nizo ugiye wavira ku ishuri no kurira ibipangu. Bifuza wawe ariko we mani nicyo hari icyo mbaza se? Uzi ko noneho risa bimenye utamukira. Ni indwara se? Saa moya n'igihe twatahiye. Umwana afunze umuntu aravunitse we ugenda umbwira ubusa. Iyo se jyewe ndi inkoko kugira ntakare. Ahubwo se saa 12 yataha inkoko. Kuvuga ngo iyo uvunika ubwo uvuye. Yaba nshaka. Umva kadubi kugira inama. Duteka. Mudateka. Biza yarakaye. Yarakaye. Ubyumve. Uzi ko yambajije ahantu wagiye nkamubwira ko naguciyeho n'abandi bana dutashye nkagusiga. Bavuga ukuntu uri idage. Ubwo urasobanura iki? Si umuhungu we nyine nkawe umbaniye. None nari kukubanira nawe nkaho wagiye. Nka cya kigo cyafatiraho kandi. Wari wambwira aho wagiye? Sinabwo bari kumbwira ko twagiye kwiga kure. Ariko ubundi kadubiye. Ubundi uba uvuye ku ishuri koko? Nese ubona mvuye he nyine mvuye ku ishuri pe. None se ko iyo tujyanye ku ishuri tutagera nayo ugahita ko wikatira ahandi kandi nkabona utanagiye mu nzira y'ikigo wigamo. Ujya uncunga? Njya ngucunga, si uko gucunga ariko nk'umuntu mukuru nanjye ndabona. Nkubwire akabanga. Buriya wowe ibintu byo kujya ku ishuri urabona bizakugeza kuki? Ubu se urakeye kundusha? Ako se kadubi nsuzugure Riza n'ahantu uzi kwiga. Use Riza urabona aticaye, hari akazi afite, iwabo ntabwo babasiga imitungo. Ariko ari mu mitungo y'iwabo. Ariko ntabwo akora. Nanjye ngomba kwiga. Nkubwire njyewe buriya ntabwo njya ku ishuri n'imyenda nyambara iyo mbonye nyine igihe isaha zo gutaha zigeze. Ariko imyenda ifite akajobe umuhanda. Aho ushatse waza nawe nkakugeza mu kazi ukareka kwigira indaya. Aho ni he? Harimo amafaranga. Nkubwire mu mujyi ngiyewe ndagenda ngiye ku ishuri gutya. Tondo ngahita nsiga akabagi hariya ku mukwaferi tuziranye. Ngasigaye na nifomu. Nkambara ibyango. Ubundi nkagenda nkajya gucuruza keke wakintu. Gucuruza keke? Ubwo se uba wazikuye? Nyine hari umubosi nyine wampaye akazi kugira ngo ncuruze inkweto nyine za hatari nziza zikomeye nk'izi ngizi. Nk'iyi ngiyi yawe. Janda nabona ari originali. Ahubwo nawe reka nkubwire amafaranga ya minerivare bazajya baguha. Uzajya yazana we nyakubikire ubundi tujye gukora ako kazi. None se kadubi ubwo ngubwo njyewe wizeye ko uwo mubosi yampa akazi? Azakaguha. Upfa kumuha amafaranga yose bizazajya guha ishuri. Uzajya yazana nyakubikire ubundi we kutabona akazi hariya mu mujyi. Nawe ukazacuruza inkweto ukareka nayo ubundi bosi aguhembye. Nawe agavuka ukaza nkakubikira byose nkakubikira. Byose ukambikira. Ukazaba umukire. Ariko nanjye uwo mubosi azajya ampemba nkawe. Azajya guhemba nkanjye ariko nkakubikira. Sawa rero. Ahubwo nawe ntuneze mabuja nyine ntunezereze. Ahubwo ngiye kukuvuganira ubwo umugambi ni uwo. Wowe umfatanye ndacyafata tuzafatanye tukirukanishe muri runo rugo. Ariko nawe ntugire ubuhemu dore nkafatiraho mu gitondo yazindutse amena ishati yanjye y'iki y'ibiryo. Yamenyeho ibiryo? Yayimennyeho ibiryo. Aho ngaho rero sasa kavuga ikintu tumukorera. Tuzi cya gipantaro akunda kwambara. Turagifata dufata ipasi turambike ubundi turemo gukasha. Wavuze ko nabikemuye kare igunira rye naricishije mu gihe nawe ukundi kuntu tubigenza upfa kutanezariza wowe gusa. Ndumiwe. Wamijwe n'iki muzehe? Nkurunzi. Uzi ko hano hari iwanjye? Hari hawe. Ndatangaye. Ndongeye mbonye iwanjye. Ndongeye urahabonye rwose. Nkurunzi. Urakoze cyane. Yego. Urakoze cyane. Ni ukuri. Sone ndebe ko hari ababa bahari. Kanda kuri soni. Liza. Yes. Umuriro wagiye. Waba ari ugushira. Kubera ko numva ku baturanyi barimo gukata. Zanira amazi ninywere rero. Amazi? Nyine. Ntabwo wavuga ngo ugishyikire kuko ushaka. Hari ibyo ndimo hano, nzanira amazi. Ibisa n'ibyo urimo? Niyo bintu ukoze utumye amazi. Noneho babaye bateta. Cyari simbe bateta. Wageze umuriro? Sindi umwana singomba guteta wagiye. Nimba utashize sindi. Nose n'ibiki uri gukora? Ntubyishe se ntiwishimye ngoga byihore. Uri gukora ibiki? Ntacyo. Cyakora burya ko imyaka yawe ni mike. Noneho ujya wicara ukumva ushaka gusimbura bateta ukora nk'utuntu baba bari gukora cyangwa ushaka gusubira ibutoya. Ahubwo se bagiye. Bateta se uyu munsi ntabwo uzi ko ari ishuri, bari ku ishuri. Aya mbyibagirwa. Bari ku ishuri. Ese uzi ko kera nayaga nkunda gukinisha ibi bintu. Bimeze ute? Bite sha? Sawa. Amakuru? Amakuru nayo uzi. Ndi kubona muza muhetse ibikapu se muza mutwinjirana. Ibyangombwa biri he? Aha ni iwanjye. Ni wawe? Aha ni iwanjye. Kuva ryari? Aha ni iwanjye. Ni wawe? Abana banjye sabwo barahari. Ntabwo mbizi. Nyir'urugo yageze mu Urunzi, injira. Reka ninjire, niko sha ubundi bakwita. Witwa nde? Yitwa Fatiraho. Yewe urifatiraho koko. Urafatiraho no kuri nyir'urugo kinga aho. Kinga. Kinga. Ibyangombwa biri he? Ibyangombwa? Turi Abanyarwanda. Turi Abanyarwanda. Muri Abanyarwanda? Yego. Shimisha bebe. Umva cari. Uri kwibuka ko Darika afite ubukwe? Ndabyibuka. Ahubwo se wowe utagiye kumureba? Ahubwo se ntabwo uri kumva urusaku hanze? Yego. Toganwa n'iyo moto cyangwa uyinjize mu rupangu. Kuko ntabwo ntinda. Sawa. Fatiraho se none hari mu biki none? Kandi usigaye ashwana n'abaturage. Fatiraho yarasa. Fatiraho ujye ubona atazatwangisha abantu duturanye bakaba banaturoga. Nta Fatiraho nta kadubiri. Kadubiri we naramukize yagiye kwiga. Yuje muzehe mu rugo mujyanye ku bana be yongera barebeho. Mzee nta mpamvu zo gukomanga injira. Wageze iwawe urisanga. Wa musaraba urahari. Hano ni mu rugo washyitse. Ni mu rugo naho. Aha ni mu rugo. N'abana